nateka tuzacibgaho tuzabaho nta musonga nibingira ni urabahuje mu gushigana ngandaje nje nijana zanye n'inganzo y'ujiti birori ndatumurerwa Oliver Nkunda ubwo mbonye aho mvugira ni mundeke mvuga imvaho kuko mbonye imvano ndetse ari ibishoboka nafata inzira akuvuga hose bakakumenya Olive akira iki gisigo cyuzuye ibisingizo bikwiye umwari umurerwa nkawe wowe nshinge w'ishema emera murate mu mihigo ubundi uraranganya amaso ya turi none ndabona abawe bose baje ngo bakurate ibigoga gwisha ni ukuri rwose urudasunga urema Imana yaragusize ngo ubutore buhambaye ibyo mvuga ni ukuri abakuzi baranyumva abatakuzi barakubarirwa urugero rudakuka uri icyitegerezo mu bandi gusa nabuze ntabwo ngo mbone impange mbese mbere hehe ngereze hehe mvuga iki ndeka iki ikindi kandi cyose ibyiyumviro byanjye biherekejwe n'ibineza n'izuntera ibinyorohera gusobanura amagambo Olive nabuze amagambo yabugenewe ngo mbivuge byose uko mbyifuza kuko mvuga ukuri sinabibasha uko mbivuga byose sinabishobora nta nicyo nabona nakugereranya nacyo kuva ukivuka wahuye na byinshi ubupfubyi ntibwagutera gupfapfana ikinyabupfura kibipfundo ubupfura urabupfumbata ukuri ushimwa na buri wese ukunda Imana utaretse abantu ukabana neza na buri wese ese uko ikakuranga ubuzima bwawe gutegura gutaka ukaba ikirenga gutaramana icyusa ntihagire ugusumbya ngindorerwamo yawe dore ko narurema Imana ijya kukurema yakwitondeye ikaguha taye Francaise uruhanga rubengera n'uburanga ikakugica izuba zubica izungerezi ikakumanuka mu gituza itakubabaza yagera ku mutima ikahatinda ikagusendereza ibihangano by'umwuka ikagusiga amavuta yayo ikaguha ijambo rifite intego ugatambira Imana utitangira itama twese tukanyurwa nyukaba ibigahunga umwari w'umwimerere warezwe neza uzira kumwaza ibigoye ntibizabura tukiri ku isi bukeye bwawe ijoro ricura umwijima igihugu kimutika icuraburindi ndavuga bya bihe bitari byoroshye kubonera icyerekezo ubuzima burura kurusha ibamba mu mwambaro w'agahinda Olive wabaye intwari ibirushya n'ibigushura binesha urwana urugamba rutarwanwa n'umuntu uwo ari we wese ubunyerere ntiwatsikiye ntiwagamburuye bikomeye wahagaze gitwari watereye imisozi myinshi wasenze ubudasiba wikomeza ku mwami ntiwigunga ntiwigumura ntiwiyandarika ukunda gukiranuka urinda ibyo kwizera watukisha izina ry'uwiteka ibigura bikwiza none uyu munsi imana wakoreye irakubahishije ukuri kwawe turakureba wambitswe umudende w'ikibasumba urerwa Olive kirezi cyangana n'icyaha unyemerere nkwibariza ndabizi kandi ntiwamisha shenge ntari ryawe kugira ngo urinde ubuhamya bwawe hatagira ugucishamo ijisho watinyuka kujora none uyu munsi ukaba utabarukanye intsinzi ndetse ukaba ufashe umwambaro wa kigabo n'irihe bantu wakoresheje utarigora ngo utsubize impamvu ndayimenye ni uko womatanye n'uwera mwese rusi sinaba mbeshya abazi imana yabo bazakomera nibamara gukomera bakora iby'ubutwari umurerwa ikibazo gisuzuruta abagikikije imbuto weze turazishima imwe mu rutamu nogeye bose uru rumuri muri kiri cyiza uritabaza rifurika ahacuza umwijima rigakesha ijoro uri ikirenga ni ukuri amategeko utuza rutamagana n'akabando gasindagiza abacumbagira n'isoko ivomamo na benshi tugana ku musozo baguteguye impano reka nsawe uyifite agatamwengire animbere none muteraniye aha nimubona umurerwa amarira mubanye menshi maze mubyihanganire nanjye mu izina ryanjye uyu mugeni mwiza nurize mugeni utariza abari ingunguzi wari wundi uzikoze ukakigaruka imana ya mbere baguteguriye nyemerere bayigushyikiriza amashyi menshi nk'iki gikombe cyo gusohoka mu gari igikombe nyemerera aho handitse ngo uri uw'icyitegererezo irashushanya imbuto z'ibikorwa byawe byiza ntisemere kuze mu buzima bw'ubwenge ni ukuri ntibishobora kunyurwa ibyo uzagumya kwigana bizakubera ikamba ry'ibikorwa byiza
komeza batera gatambwe bigira hano imbere dore ko na Jamari ari hafi Jamari ukayicyusa ukabimboga ari amasoso meza ukabuyinga yinga musinga ubonye umugore mwiza ndagafite ibyo wabizuba ryiza you have found the best reward the angel will never grow old she the son of the sky from now not cry she the happiness of your heart because very successful man it is a wonderful man you could end up with trees forever isn't it I know Jamari never call her my wife call her my queen she the greatest reward the gift from heaven the most beautiful than all you have seen the flower from the garden of the happiness of your heart tukiraho reka nsabe abo bantu bigire hirya gatoya rwose tukiraha Olive yemerera ureba umutwaro wawe umumenyere itse ko wayibyazamo amashanyarazi wacana igihe kirekire Jamari yemerera ufate ubuhungamo utwikire umufasha wawe amashyi menshi ariko niba tugira uko twishima uzamuririmburindi uzamukingira izuba ry'igikatu uzamubera umutwaro w'umutwaro uzamukingira cyane uzamutoneshe uzamutuke uzamutoneshe uzamutuza azatunga agatereka yera kanoza ubuhinzi soza urugo ruramba si urw'amafaranga urw'amafamu cyangwa amafiriti urushibuka rudashonga n'urwemeye imana ikarubera umushumba urushora ku isoko yayo y'urukundo ivuba urworoherane n'ubudahemuka muzayishoke shoje bifuza kuzabya abakobwa n'abahungu muzagire kandi ibyo kubatunga urugo rwanyu muzabijura bito none naramiye none murakabura icyaha mugirirwa icyizere murakabura umugabo murakanezerwa murakajya ibyo mutunga n'ibyo mutanga muragatunga amadore n'amapawundi ibiceri n'amanote avuje n'atavuje muragataye ijuru ngo dupfuye arakoze cyane yewe hindukira ahangaha reba ahangaha bakumpera amashyi menshi ni ukuri nakaba umuhanga uyu nguyu yenda kundushaho gato